ariko ntacyo naza natwita baturakomeza ikiganiro azabonekera Mana yanjye none se atayitaje agomba kwitaba ongera ubu nari nishyizemo ko ndi mumubonesha nababara nyine urumva izi network ziba zitarahaye akazi twabonanye niyo mpamvu zikikagurika oya ko nibyo nge urana arahita avuga ati uyu mukobwa niwe utumye umamagara hano kanyigisha diri Mana yanjye nyine nanjye upfa ngo ngwendeke contract nshyashya hanga tugiye gusinya ariko se komeza nuko ndi mu kiganiro yo komeza igihe ufite udushya gusa eri kwinasha umva dire neza Nelly ubu bwiza kabisa waciye muri rya duka ndagukunda cyane Yes, reka nongeye ngwikaze ukurikiye GJC Media musuza werereye hose uri mu majyepfo mu majyaruguru Burasirazuba Iburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbazi neza ko nkurikiye 5 kuri 5 abantu bari mu ntara yacu ya 6 diaspora nabo tubasuje kandi twizera ko bameze neza uri Burundi Uganda Tanzania Kenya Kongo werereye hose umva ikinyarwanda turagusuje kandi twizera ko umeze neza nka Nelly Nelly numeze neza cyane imeze bite sama kuri iminsi makuru ni meza meze neza ndashima Imana umuryango wanjye meze neza nta kibazo pe hari abantu benshi cyane bahita bavuga ndashima Imana ngo n'abantu bake oya n'abantu benshi bamba hafi inshuti zanjye umuryango wanjye nko muri iyi minsi inkuru uheruka kumva yakuryoheye kuruta izindi nkuru yavugaga ngo iki numvishe se mu bijyanye n'iki no mu buzima busanzwe tu mu buzima busanzwe you have received akiyo nkurira nashimisha uzi ubonye kuri telefone Mana yanjye ngo you have received ira message ngo gisona nk'izindi uziko niyo wabo bahita wishima oh yes nukuri ari gihe rero kwa ko n'ukuntu mujya mukina n'abandi bashiti banyu ba baby ukabona aragushutse ngo you have received ugasakoreje rimwe ifaranga rimwe cyane nko kuri BD katakuga ati ngiye gwa gift ngiye kukoreza reka nkuremere kankuremere oya urambwira ati hari ukuntu tujya tuvuga ukamubwira ati sha hari aka message ngo mbese kumbe ka message ka you have received nawe kanze nkuremere ukavuga ati wow cyakoze wajya kureba ukabona koresha rimwe katobaza wa muntu nadiri muri none niko kabari kabi yes by the way uranasa neza cyane thank you ko guseka neza cyane babizi guseka neza urakoze igice cy'umubiri wawe ukunda cyane kuruta ibindi bice ni iki nta gice nanga ku mubiri wanjye ibice byanjye byose ndabikunda ariko hari igihe ubona hari igihe babwira ngo hitamo ikiza kuruta ibindi bikaba ari byiza ariko ngo hitamo ikiza kuruta ibindi nta cyiza mfite kurusha ibindi ahubwo wenda icyo nishimiye icyo nyine nkunda gukoresha cyane ni face yanjye kuko nimakaza yes ni ngira ngo abenshi cyane abatamuzi n'umwana muto cyane kandi mwiza mwiza cyane uyu munsi navuze ngo reka nganire nawe tumuhamagare tuze kuganira nawe numvaga mfite byinshi cyane byo kuza kwiganira nawe uyu munsi ntabwo ari interview nk'abantu bari babona interview tugiyemo ni ikiganiro turasharinga ibitekerezo tugiye kwiganirira nkuko twahora mu nzira nge nawe tugiye kuva Nyabugogo tuzamuka n'amaguru tugiye mu mujyi tukazamuka twiganirira ahantu unyura ku nzu ugahita uvuga utari ku muntu yubatse inzu nziza Nelly ubona nko kujya mu muntu yubaka nk'inzu ihagaze nka $300,000 byamusaba gukora igihe kingana gute ntabwo ari kinini iyo wakoze cyane ugashyiramo imbaraga zawe zose uzi icyo ushaka umva mu gihe gito cyane kingana gute inzu ya $300,000 okay reka dufate 500 ndaza kubwira impamvu mfashe 500 biterwa n'akazi ukora nuko winjiza uramutse winjiza make ubwo byagusaba igihe kirekire ariko uramutse winjiza cyane wakoze cyane ni mu gihe gito biterwa ahubwo n'ukuntu umuntu yinjiza wabuze impamvu mfashe $500,000 kubera wabuze impamvu mfashe urugero rwa $500,000 kujya wubaka inzu ya $500,000 byagusaba igihe kingana gute wabuze impamvu ntekereje gufata urugero rwa $500,000 simbizi nyine ora kandi nkafata inzu kubera iki kandi nkafata urugero rw'umukobwa navuga ni kugira ngo umuntu w'umukobwa ariko man
urategereza ari nk'iyo mpamvu nta mpamvu yari impamvu yivugiye kuko ushaka se kandi njye uyivuga kandi ari wowe uyizi nyine urimo urategereza iyo ngiyo urimo gutekereza ni iyi nta kintu ndi gutekereza ikintu urimo gutekereza reka ahubwo we yimbwira ni kubera yes ariya cool rero niyo mbabarira ntabwo nari mari yujuje inzu ya $500,000 ntibyavugwaho rumwe n'abantu benshi cyane batandukanye oya ariko niba arakora cyane turabizi kandi ni azi icyo ashaka rero numva ko ntabirenze mu gihe iyo wakoze biragaragara muzane nta kibazo urabona Mugunga ni umukozi wo muri hoteli teke yarazanye ka cyayi urabona arimo kugenda aca ku ruhande hano haba icyayi kiryoshye cyane muri hoteli teke ka cyayi kaba gakenewe kaba gakenewe aranakonje by the way aranakonje ati nta kibazo igire gutya ngira ngo barabakumva dukomeye kugenda tuganira gake gake niko ati arakora cyane ngira ngo niyo mpamvu yaranzu ayujuje none se no kuba kari gukora kuruta abandi we ni gukora cyane mu bakobwa bose muri Kigali kurusha abandi ahubwo ari uzi icyo ashaka kurusha abandi yaramaje gusobanukirwa icyo ashaka kuruta abandi kubera icyo abantu batabivuzeho rumwe ni ukubera iki ubona biterwa n'iki ahubwo abo bantu sinzi ukuntu batekereza kuko njyewe nta kintu mbivuga mba mbona ari sawa cyane mba mbona ari sawa ubona ari sawa cyane oya arashoboye ubona ari umukobwa wafatiraho icyitegererezo kuri wowe uramufana bikomeye oya se ariko nawe wowe umbwira wamugani ngo hari n'undi muntu ufana aho wanze ukunda gufana abantu rega umuntu twese tugira ukuntu twumva ibintu abantu dukunda icyo twifuza kare mbere yuko dutangira ikiganiro nigeze kukubaza gatoya turimo tuganira urambwira uti bamwe mu bantu ba mbere mfana muri showbiz nyarwanda ati no umuntu witwa Supermanager sivyo cyane wagukora surprise se wagukora surprise nkamuguhamagara kadusanga hanga ntago wabuze ibintu waba unkoreye oya se wallahi nazahora mwibuka nazakazirikana ndamufana sindahura nawe nyine urumva n'umustar rero mba numva ubumva umufana cyane bikomeye yewe urumva uko byagenda kose hari igihe umuntu abavuga ati uyu muntu ushobora no kuyimusaba aba namubona akaba yankundira akaboneka so reka nze muguhamagarire niba ari ibikunda ariko se uriya ntago shaka kumubona biragoranye ni umunyamadiro nawe wamuganye cyakoze nzi ikintu kimwe cyo nakora nkamubeshya kandi akaboneka mubeshye ngo ni contract nshyashya igiye kuboneka akunda amafaranga oya mana nambabarira byemere kubera yuko ibazo nyine nanjye amahirwe nabanyabonye uzi kuba ukunda ikintu uhamagare numve nabyanga ndamubeshya oya arabyemera kiretse nisanga tumubeshye kiretse nisanga nta mwanya afite ariko nisanga afite umwanya wo ashaka kuturakarira oya ntabwo agiye yandakarira iyi ni inshuti yanjye cyane ntabwo yandakarira kamuhamagare twumve n'abafite akanya araboneka nabikwemera ubwiye nti rwose nanjye ndagerageza iyi surprise nyigukorere ntuba twicaye mu kiganiro muguhamagare sha urabukoze cyane no kuri katumuhamagare twumve ko akunda kuzuya nawe ikibazo cye ni ukwitaba azitaba se ntabwo ajya yitaba telefone umudira bari muri diro nyinshi cyane ariko ntacyo naza natwitaba turakomeza ikiganiro azabonekera none se atahita agomba kwitaba ongera none gerageza biri buze kwemera ndabizi imana yanjye nsenga ntabwo yabyemera ego ubu nari nishyizemo ko ndi mu mubonesha nababara nyine urumva kuva cyagiye namuhamagaraga hari mu ndirimbo z'intsinzi kandi nabibwiwe n'intsinzi oya se ehe super Hello. Yo papa bimeze bite? Mungu bite? Ni fresh man. Hello? Oui, ndakumva mwana. Bite. Ni sawa cyane bite se wowe? Mana gutumvika neza ndimo najya mu mujyi ngiye ngo nekane ikibazo. Wakupa cyangwa nkupe nongeye ngo hamagare neza. Uri mwanyumva? Ntabwo ndimo kumva kupa wongeye mu hamagare network nazo zifite ibibazo network ziba
abantu kuzazikebura zikwiriye kujya zikwiriye kumenya ko ikibazo nuko zidakorana na super manager. Ariko se wowe niyo ari kuri telefone ushaka gutwika atari imbere ya kamera. Yewe izi network ziba zitaraye akazi super manager niyo mpamvu zikikagurika. Oya ko nibyo ubu ngubu ibibazo by'abanyarwanda bafite byo kuvuga ngo network zikika buri munsi baramutse bakorera super manager byose byahita birangira. Yes, umva super. None se ko ngushaka man ndagushaka. Ndimo nari mu rugo. Oye ngo nderekeze Kanombe. Ahandi urabona ahandi twajyaga duhurira hano hepfo urabona umuntu amanutse ahandi hepfo mu kajagari usa nk'umanuka ujya ku murindi ahandi kuri hanze y'igikabuga. Niyo ndimo kwerekeza hari umuntu ngiye gucaho tukagenda tujya mu mujyi hari akadiri ngiye kuri hari umuntu ngiye guhura. None umva rero nkubwire. Niwe nanjye ndagushaka nayo ni deal. Naga contract karyoshye cyane. Naga contract karyoshye bya hatari ni deal nanjye ndagushaka. Uravugisha ukuri. Neza super uko bizi wowe njya nkubeshya najya guhamagara ibintu bitunguka. Ntabwo guhamagara ibintu bitunguka ndabizi ko urabizi ko narakubwiye ngo mu buzima bwanjye sinkunda amafaranga ariko nkunda amafaranga menshi. Umva rero nkubwire. Ayo none ushize waravuze ngo nitujya gusinya hajya ngo mu yindi ngo preki nawe ubwiye ngo usubiramo ngo press conference biranga uravuga ngo niba yagiye ngo ni press what. Super nakadiru kandi karimo amafaranga menshi nawe contract gashyashya ndi kuri hotel tech. Muvunyi we. Yo. Iyo ni indwara ndwaye kudakunda amafaranga gusa nkunda amafaranga menshi. Yes, nanjye ndi kuri hotel tech. Wowe hansanga niba urimo kujya mu mujyi n'ubundi niyo nzira. Hanyure iminota itarenze nibura iminota nk'icumi. Iminota nk'icumi prita 15. Umbaza. Yo. Rumwe bya brage bari ibintu bya seriye mwana no umbwira ni serious je usubize ko najya nkubeshya nago njya nkubeshya. Nakazi rwose pe. Abandaze reka nyine guca kuri uyu mushiki wanjye. Oya mva mubwire wewe ibanza guca kuri uwo muntu urahita ujya kumureba wowe dutandukanya ngaho tujya kumureba mujye mu mujyi. Ubwo urumva ni deal nshaka ko nge nawe dupanga kandi naga contract gashyashya cyane n'umuntu uhari ushaka ko mupanga ibintu byunguka. Wowe ngwino uhita uhanyura muhite murangizanye uhite wikomereza ujye kureba uwo muntu nanjye nguma mu byo narindi moto. Abasandaje. Ngaho nyaruka ihuta ariko. Poa. Garanyica. Mananje we. Uratuma nyangira nene rimwe. Ibaza nyanze n'ukuntu ngiye mukunda. Ndavuga ni ngiye watumye. Ese uramukunda uri mu byukuri? Umukunda iki? Ese urumva najana gukina. Barubwiza ukwineri. Ni iki kundi ya super manager? Ahubwo se niki namwangira. Cyambere n'umusore mwiza. Oyas. Kumva. Cya kabiri azi kuganira. Ikindi mukundira nyine n'ukuntu nyine muri ino industry afashwe. Abakobwa baramukunda so nanjye ndamukunda kandi iyo ugiye gukunda umuntu nyine ntago ureba ibintu byinshi nyine hari igihe wibonera umuntu kumva turamukunze. Hari benshi bagiye bavuga ngo super manager ngo n'ugutwika muri iki n'iki byose ngo nta kindi ubu nanjye naje gusa gutwika ndabize bene nabo bati nanjye reka mutwikireho kubera ko super manager umustar kandi nanjye mutwikireho kandi nawe ubwawe usanzwe utwika. Oya ntago naje kumutwikiraho kuko nyine wenda nubwo ari we muziranye ndagerageje kugira ngo mure nawe nje ari njye ubyiciriyemo biranga urikumva rero that's why nanakwegereye ndakubaza nyine umbwira yuko byashoboka. Bora rero nanjye nza kumubwira ngo hari umukobwa ngushaka uko muhura n'ibyo byose ariko mbwira ati nzakubwira ariko namitana ubu bizuraza kubyisimanira. Oya pe aratubabarira nawe arabyumva none se erego umuntu yakunda ubundi wowe tuguti rero mbe na mbere unsabira imbabazi mbe na mbere ngo guti banza bari muvunyi unsabira imbabazi nge urana arahita avuga ati uyu mukobwa ni utumye umamagara kangisha dira umwana yanjye ahubwo nanjye urumva rero ikibazo cyaba gisigaye kuri ngewe wowe uti ngewe rero ahubwo ikibazo kiraba kigiye kuri ngewe amakosa yishyireho uvuga uti rero ni ngewe watumye biba ngiye kujyanga amakosa ariko ndanamukunda ni nanjye yatumye biba nese singe tumye umuhamagara nakunda urumva ashobora kuza agera tugasanga tube tunikomeje by the way twari turi kuri bya bindi byo muri showbiz byo tuba turimo hano hanze aha ngaha ari naho twahera unambwiye uti super manager ndamukunda nubwo twari twabiganiye byinshi cyane nyuma aho ngaho iyi showbiz urimo kuyibona gute nawe umajiye kuyinjiramo umajiye kugenda nawe urimo urabikora bigacika ni sawa ntacyo nka video ya mbere wayigiyemo ryari harya
ese ndabyibuka nako mbyibuka ariko ntago mbimaze n'igihe kinini nagari igihe kinini nagari igihe kinini video imaje kwinjiza amafaranga menshi wayikuyemo nkangaye oya icyo tugisimbuke abahari ariko nyine kubera icyo tugeze ku mafaranga abantu benshi cyane bahita bakwiye pokuri ntago ari ngombwa ko reka tubisakaza abahari nyine babimenye ko ahari ariko ntibatubaze ngo hari benshi noneho hari benshi bashobora kureba umukobwa wagiye mu mavideo kuriya wagiye kugira ngo tugasanga ababyeyi baravuze ati umwana wacu nagiye kubikirara umuntu hari n'abantu babikirara ariko batagiye mu mavideo kandi ntekereza yuko kujya mu mavideo bidakurura uburara iyo uzi icyo ushaka uzi n'akazi ukora uzi uko ukitwaramo nta kintu na kimwe byaguhindura ko uriwe aba vixen cyangwa se abakobwa bajya mu mavideo n'ibiki byose imbogamizi muhuriramo cyane ubona ari nk'iziye Nelly kandi umbwira tube open n'abandi bana bari hari hanze azavuga ati nunajyamo uzabizi neza ko uzahuramo n'ibingi bari ukamenya uko byitwaramo nk'umukobwa ukuntu rubanda badufata cyo ni icyambere bumva yuko nyine turi abakobwa niba utinya kujya muri video uri indaya nta cyubahiro ufite muri wowe nyine icyo nicyo kibazo kandi ni akazi nk'akandi nk'uko wakora mu mahoteli ni ibintu bisanzwe ariko nyine bo baba bumva yuko indaya wananiranye bati umukobwa wagiye mu mavideo uyu mukobwa ni ikirara ukuntu baba babyina kuriya n'iki byose iyo bamajije kubyina bajya hehe iyo tumaze kubyina turataha Eri dore bantu mfatire supermarket wamubonye supermarket muhungu wa Gakumba yaje oh my god wamubonye Yumaje azarana uyisugira isoni mafite isoni tupangu no ngwende contract cyashya hanga tugiye gusinya ariko se komeza nuko ndi mu kiganiro yuko komeza ahita nkubwira umuntu araje gatoya ngo muvugane nuko nange nshaka gutansoza ikiganiro by the way uyu mwana ngana nagufana banza winjira hanga ngahaguruka umusuhuze haguruka ubanza umusuhuze ibindi birabiza nyuma ngabanza usuhuze uyu mwana kurege ufite udushya gusa Eri wino sha umvatire neza how are you doing Abonye? Twangara gufana bya atari. Reka Ngara gufana bigimbere. Namuheze mugofana bikimbirije. abo buvugo uramamagaye je ntago muvuko kwabaye ute uramamagaye nawo malaika bamaze kwitaza malaika tayari umva ahubwo icara hanga nawe itone nkwereke gatoya abo ubugiye kugoresha ikiganiro nabiteguye koko oya nta kibazo naga ari ikiganiro kugira ngo wicare icara hanga gatamane nkwereke uraza kwinjira nyuma ndabikubwira ndahita mbikubwira n'ubundi wowe usanze ngiye gusoza ikiganiro kujya mpite nkubwira izo diru zose kuno zipanze egera aho ngaho nkwereke uri umufana wanjye bikomeye cyane kweli witwa nde witwa Nelly Nelly nde mufata iyo ngiyo gutyo witwa Nelly witwa ariko Nelly Nelly wahitinze n'uwa Dairema ariko umenya ariko Nelly ry'abahungu n'abakobwa ryose rirakora amazi ya Speranza urimo kwinywera amazi ya Speranza cyo kunywa cya Speranza n'uyu mwanda yamuha ariko cyo kunywa cya Speranza abanyarwanda bamwe bose bakagubwa neza niko ariko imisatsi urabona ko nawe yaciye hahandi arabo bita muri Map Group Limited niwe batunganya imisatsi gasa gutya yego biteze witwa Nelly ubu bwiza kabisa waciye muri rya duka abashaka gusa neza bagomba kunyura muri gitwa Map Group Limited ryo mu mujyi hari muri Tedemiri niko Nelly how are you ngambwira mama uramfana giye muvunya aramamagaye nari ngiye mu mujyi muvunye niwe umpamagaye ariko rero nubwo yarampamagariye n'ibindi nabyo mbonye erega iyo ufanwa n'abantu nk'aba basobanutse iteka bigaragaza ko naravuze ngo front line commander ibi niba bigaragaza ko ndacyari ku murongo rwa wazashata akazino ushyiramo wongeramo k'abakobwa ndarajya akazina k'igitsina gore nakukongeremo ese ko amajije kubona abakobwa bagukunda umwe ejo bundi ngo yavuye Kampala araza ngaragufana uyu nguyu nubwo aruhanga mu Rwanda ariko yambwiye super kwanza nabikwibwirire ibintu byose ukuntu byagenze kugira ngo unabimenye amakosa aze kuza kumva
njye nitwa muri Saneri ndi umuvixeni nkina filime mu Rwanda hano yego ndi n'umunyeshuri uri n'umunyeshuri ariko ndagukunda cyane cyane rero naramwegereye Muvunyi amusaba ko yadoza nubwo nyine yarambwiye nago bikunze kwemera ko uburi bize kuboneka biragora ariko ndambwira ati namfashe kuba ni inshuti yanjye urumva rero ako muvu zakugura akantu ni bazantanye makara gasikobe bavuze ngo bahita bacanga makara wundi nego namuvunyi akantu bakamwemereye usura natagakwiye samuje ego nanjye ndishimiye cyane kuba mfanwa n'urubyiruko cyangwa se genda youth inspiration of the youth mu mazina yanjye ujye uryumva mu ryo ngiryo inspiration of the youth andi mazina yigezemo niri ngiye mukunda ko ari super manager iryo ngiryo ni super super noneho ni super kana kubivuga uko twamwangiriye ego rata niyo mpamvu nawe adashaka kurongora yanze guhitamo n'abarindiriye ukuri n'abarindiriye muri njye yarategereje njye gitegereje rego baratamubwira uti imvura igwa mu gihe cyayo buri muntu wese buri muntu wese buri muntu wese agira igihe umukobwa arimo aravuga ati wabona uri uwanjye niyo mpamvu yavuze ngo wabona ntiyavuze ngo n'uwanjye yavuze ngo wabona rero haba harimo probability rero ushobora kubikora ukuntu bikora simbuwe pe ariko nkaba inshuti ye kandi nabyo nabyishimiye ariko aramutse abaye ariko uziko ngira kandi umutse avuga ati neri jewe bitari blague ndashaka kumbera umudamu ubu ntabwo byakunda kubera yuko uracyari umunyeshuri oya musubiza uti genda kiga uracyari umwana ureka gustumba umwana n'umunyeshuri urwo rwego rw'uko umwana aracyari umunyeshuri umwana ariga kuko nawe ndabizi yuko ataraka ashaka kuba ari njyewe nawe wamenya okay mu bihe bizaza aramutse ahubwo ati neri please give me icyo ntago ari ikibazo agakwiye kuba uri kumbaza ni ikibazo wakabaza igisubizo cyacyo umunsi wa mbere mubwira ati wamuje na super manager ntago ari ibintu nakabaye nsubiramo ugiye kuba super noneho bibaye ibindi wa mugani oya aramuwa kangahe ararenze bro ariko twari tumaze iminsi turimo twiga tumuca amazi tuba tuti super nagakiriho super nagakire gute twe turamuzi usko ava wasajye usko areba n'ibiganiro bye bya kera ukamukurikirana ariko ukamureba wareba n'ibiganiro bya kera ukamureba cyane amagambo ajya avuga ukumva aragufasha cyane nayahe wakana ni menshi ntago nayabona ni menshi cyane inspiration of the youth mubwira uti ijambo rya mbere nuko ambwira ko bishoboka byose igihe ugihumeka iryo rirahagije that's why I love you bishoboka byose kuko jewe ndi inspiration of the youth nereka abantu yuko jewe ubu ngubu ubuge ndimo ndiyubaka nk'igihugu kivuye mu ntambara burya igihugu kivuye mu ntambara urugero rwiza ni igihugu cyacu kimaze kuva mu ntambara kimaze kurangiza intambara ko u Rwanda muri 1991 mwaka w'1994 cyo cyaravugaga kiti twasizwe n'ibindi bihugu bitahuye n'ibibazo twahuye nabyo aho ibindi bihugu byubatse imyaka 30 twe tugomba kubaka imyaka 3 nuko you have to work sleeplessly gukora utaryama ariko ugakora ibintu byiza biri kiriya wabyumvishije kuko urumva none hakugira ngo muvu ibyo mvugura byumva wenda n'umwana muto ariko nawe arabyiga educated n'umwana uri civilized agakurikira amateka ejo bundi ndibaza ko ejo bundi wabonye Youth Connect mbese warayigemo urumva aba bana bose n'abana bakurikira bareba nka bad boy nkange inspiration of the youth byo mambereka ariko iyo nkubwira ngo u Rwanda rwibatse from zero to hero jewe urugero rwiza nduhera ku gihugu cyanjye no kuvuga ngo igihugu kimaze kuboneka abanyarwanda bakaba bamwe ariko tukagira ibibazo by'uko igihugu cyari mu mwijima kimeze nk'itongo nta munyarwanda wumva ufite icyizere cyo kuzongera kubaho ubuyobozi bwacu umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida Paul Kagame avuze ati sasa twunga ubumwe ariko dukore buriya niwe wigeze kuvuga ijambo ryiza perezida ngo uhinga muwe ntasigana dukore ku buryo aho abandi bubatse imyaka 30 tujya tugenda imyaka 3 ibihugu nka bya Tanzania za n'urugero ibihugu nka bya Senegal za Zambia nta ntambara bahuye nabyo ariko ubu nabaza kutwigiraho
urumva baravuga ngo u Rwanda ni gute rwazanye Commonwealth, u Rwanda none aha ngaha ni gute dushobora kumva ngo muri G20 umukuru w'igihugu baramuha ijambo yarivuga ukabona n'abazungu bazunguje wabyumvishije. Ni ukubera iki gukora azi from zero ubwo rero abantu nibajya bamenya super manager role model wanjye ninde. Role model ni igihugu cyanjye ukuntu kiyubatse, kuko jewe urumva mushiki wanjye harya mbwiye ngo witwa nde? Nitwa Nelly. Uyu yarakubajije ngo niki super manager wamwigiyeho, ngo niki wamukuyeho. We mubwira uti namwigiyeho ko yatubwiye ko ushobora kwivana ahantu umuntu atatekerezaga kure ukageraho umuntu atatekereza kure, hamwe n'Imana n'igihugu kiba cyakuzibukiriye cyafunguye imiryango kikaturira umutekano, ubundi ugakora everything is possible. Super, nk'igize umugisha wo guhura n'umwana nk'uyu nguyu ugufana kandi agatiyuka no kubyera akavuga ati jewe ndamufana, super manager ndamufana, aranyenspire ngo mbyakora. Niziye namuba wumva we wamuha inama namuha nuko nzabandi nuko mbona ko hari icyo nakoze kandi gifite cyubatse mu mitima y'abanyarwanda cyane cyane urubyiruko, kuko ari narwo mbaraga z'igihugu. Icya kabiri ni ugukomeza kurushaho kwitwara neza kugira ngo ntazasenya ibyo nubatse. Buriya ni byiza gukora, ariko ni na byiza gukomeza kugira ngo utazasenya ibyo wubatse. Ushobora gutoba rimwe cyangwa ushobora kugenda nabi rimwe, ibintu byose 99 gubatse ukabura bishenya. So jewe inama namugira cyangwa se inama n'abandi bose nababwira ngo nibigire ku gihugu cyacu. Nanjye nicyo nigiyeho, igihugu cyacu, umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni hard working man, tujye tubyemera bro. Mugi nawe mugi wowe wenda uranyengayinga mu myaka ariko ndakuruta sibyo muyi, ariko givugisha kuri imbere y'Imana uri umuntu usobanutse. Uyu wabonye ko n'urubyiruko rwigeze kumutora, urubyiruko rw'isi yose ruravuga ruti perezida w'urubyiruko, twemeje perezida w'u Rwanda Paul Kagame. N'urubyiruko rw'isi abantu babyumva imigabane yose, ubwo n'umugabane w'Uburayi n'Amerika n'Afrika isi yose bo baravuga bati komanda uriye hariya mu mugabane wa Afrika ni watumye igihugu cyaramarimbi ahita gihindura umucyo. Tujye twemera ibikorwa bigira gute. Ndirivugira shake my hand baby. Wabyumvishije? Super, nagira ngo yakubwiye ko amugani bimwe na bimwe ajya akora no mu Vixen wagiye ukoresha abantu benshi cyane batandukanye mu ma video yawe, harimo ba amazi ya Esperanza se kashize njye kuzana ndi mu modoka cyangwa ntacyo yazana nta kibazo. Erega amazi ya Esperanza nayo niyatuma ijwi risohoka neza rya Badman. Ndaza kuyaguha, ndaza gutekera ndaguha packet. Gende icyo bamocho ndaguha katoni nziza amazi ya Esperanza kabisa. Kandi numara no kwiga cyangwa n'ubu nibishaka muri companies zanjye namamaza wemerewemo kuzakoramo akazi. Akira mugabaye ubu noneho wenda kugurira akantu wabyumvishije. Namamaza n'abitwa Dodoma, nirwo ruganda rwa mbere rukora amatora nziza. Urazizi? Yego ndazizi. Urazizi? Burya ibanga ryo kuryama neza ni ukuryamira amatora Dodoma. Burya umuntu wese muri uru Rwanda nanjye niyo ndara shake my hand matora Dodoma mu kazi kose. Ndimo nkubwira ngo ibyo byose wumvishe bimwe na bimwe mu byo ajya akora, yaba kujya mu ma video y'abantu kandi nawe uzabana benshi cyane wagiye ukoresha mu ma video, harimo ba Kelly uriya Kigali bisheya, harimo ba Biju Arine umugore wa Lionel, bose wagiye ubakoresha. Uzi imbogamizi abakobwa bagiye bakubwira bahuriyamo nazo cyangwa se nawe uzi byinshi bigenda bibamo kubera ko nawe wagiye ubakoresha. Uyu mukobwa ukora akazi nk'aka utekereza ko hanze muri society bamufata gute? Icyambere hari abantu bagifite wenda gutekereza ngo ariko se buriya ko ashobora kuba kina filimi wenda ntashobora kuba karara akazi gaciriritse, ari akazi wenda kazamutunga cyangwa se nakazi wenda ashobora kuba yakoreramo ashobora kuba yakoreramo ingeso mbi. Ariko ndeka mbabwiza ukuri imbere y'Imana, nigeze kukubwira kare no ndabikubwira, abantu benshi bafite amafaranga bazi ko kwigisha umwana i Burayi ari byo bituma umwana azaba azigirira akamaro cyangwa azaba umugabo. Ariko nakubwiye ngo twari mu modoka cya gihe harya twari byari kwa kangahe muvu mbibabwira cya gihe kwa gatandatu nimugoroba twagiye kuri ya hotel se nyivuze nayo, ubona abanyikoreye publicité baza urumva. Narababwiye cya gihe, narababwiye buriya hari ikibazo, buriya narakubwiye nti kwigisha i Burayi cyangwa kwigisha muri Amerika cyangwa kwigisha ku migabane ku mashuri yateye imbere na za Harvard na za Oxford n'andi ni byiza, ariko uzareba abantu benshi bagiriye akamaro umugabane wa Afrika
ntabwo ari abana bize amashuri abanza, ndavuga cyane cyane ntabwo ari abana bize amashuri abanza aho ngaho kuri iyo migabane cyangwa bavukiye kuri iyo migabane. Bisubiremo kugira ngo ndagira ngo numve kuko iki kiganiro urabona iyi televiziyo GGS Media ibi bintu biraza kumvwa n'abanyabwenge. Mukore assessment, mukore verification, mukurikirane Nelson Mandela aho yize amashuri abanza, mukurikirane Kwame Nkrumah aho yize amashuri abanza, mukurikirane Muammar Gaddafi aho yize amashuri abanza, mukurikirane nyakubahwa Perezida Paul Kagame aho yize amashuri abanza, mukurikirane abantu, mukurikirane Nelson Mandela, mukurikirane Mwalimu Julius Nyerere. Nakubwiye ngo abo bantu benshi bagiye bagirira akamaro cyane umugabane wa Afurika. Ntago bize akesha amashuri abanza cyangwa se amashuri yabo ya mbere ya yandi yo bita umusingi, ishuri za musingi, naho bavukiye kuri imigabane yacu ya Afurika. Ntago bisobanuye ko abantu batanyumva nabi, ntago bisobanuye ko kwigisha umwana yo kuri iyo migabane ari bibi, nta nubwo bisobanuye ko kuvukira aho ari bibi, nabyo ni byiza. Ariko abantu ntibakibwire yuko udashobora kwigisha umwana kuri uyu mugabane ngo ntazagire icyo akorera cyangwa se ntazagire icyo yimarira cyangwa ntazagire uko akomera ngo akore revolution iri positive ku banyagihugu cyangwa kuri Afurika. You get what I'm saying? Urabyumvishe neza? Tukabihuza gute n'akazi k'uyu mwana ibyo akora? Mumbajije rero uyu mwana kuba akora ako kazi ashobora ejo kuzagira uruganda rwa filmu kandi batakeka ko bishoboka. Bo bumva ko ushobora kugira uruganda rwa filmu ari ushobora kuba ari nka Oprah uri muri Amerika, ashobora kuba yarakuze akiga amashuri ya filimi, nyuma kubera yuko avuka mu muryango uri privilege cyangwa umuryango ukize akazagira uruganda rwa filmu. Ariko uyu nawe birashoboka kubera yuko experience is the best teacher. Abitangiye kare, icyangombwa gusa byitwaremo neza, agire discipline, ntaziyandarike. Abari hanze hanga batekereza yuko umuntu ukora karakaza ari wananiwe gukora n'ibindi byose, akavuga ati umuntu wagiye kubyina mu oya nakubwiye ngo ariko ndabisubije nuko navuze ngo yitware neza gusa abikora niki ubwenge, abijyanemo iki ubwenge. Kuko nakubwiye ngo kuburi none se ubungiye kukubaza, nta muntu urabona wize muri Amerika w'ipanche, benshi cyane banahabwa, nta muntu urabona wize mu Bwongereza w'ipanche, benshi banahabwa. Ubu none ahangaha none nkubwira mfite umubyeyi inzi yabyaye abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Umuhungu niwe mwana w'imfura, yagiye kwiga muri Leta z'Ubumwe za Amerika, anywa heroine arapfa. Umukobwa yiga hano mu Rwanda, yiga kuri fawe ararangiza. Ubu niwe mwana afite wenyine n'ucunga imari za nyina na se, ni nawe ukurikira ibintu. Umuhungu we barajugunye, ni umupfu wigendera kandi yize muri Amerika. Simvuga ngo kwigaho ni bibi, ariko umugabane wacu none tukawusuzugure. Hari n'abawizeho cyangwa hari n'abawuvukiyemo kandi bakoze byinshi, ni nabo benshi batumye umugabane ugira cyangwa se profit dufite nona tubikesha iki abo bana. Africa man, Africa is home. East West, ikibazo cyawe ni kimwe. East West home is the best. Ikibazo cyasoma marejya ni kimwe. Abashaka kumbwira ibintu ngo bari ngiye ubimusubiriza, urabyumva kandi ari ugomba kubivuga. Super. Ariko hagataho abantu bari ku migabane yose ndabasuhuza, batavuga ngo batisupa ngo ko none uvuze gutyo nuvuga ngo twigisha abana hanze tubireke. Oya, ni byiza, ariko ibintu byiza kenshi bibamo na controle nkeya. Ariko wamunsabi agakuramo filme gato agakora yakwira n'ubundi ntamubona amaso ye ntarayabona. Ari wabona amaso ye supagura mariko batazagira ngo amugane. Hari n'abavuze ngo bajyaga bavuga ariko guriya musore koko ngo disi ngo ntareba ngo afite ikibazo n'abatareba ndabakunda kuko nta muntu wipangira uko abaho cyangwa se uko amera. Ariko ubwo ndashimira Imana agiye amaso yose ndacyafite, buretse ko filme nzikunda kure kuvuga amaje no kwira ariko zikuremo ni front line commander mwenyewe. The game changer, bad man, president of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the front line commander, ATM machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong, super manager, the King Kong. Yes, I'm the King Kong. Inspiration of the youth, from zero to hero, from nowhere to everywhere, from nothing to something, from scratch to the sky, from grass to grace, from pity to prowess, from victim to the champion. Mtoto wa Mungu, the Konyene boy, talk of the city, most wanted, Riber, king of YouTube. I'm in the house right now. Nelly in the house right now. Shake my hand. Yeah, Muvunyi, GGS Media in the house right now. Yeah.
Unasikia wasikia mambo mazuri, mambo matamu, mambo murwa au vipi? Bwana shwari washikaji hapo, bomba hapo, shwari hapo, kabia hapo, sawa hapo, kamirigado super, bado kwenye msafara mimi kinara au vipi? Bwana wasalimia sana washikaji zangu popote mlipo Afrika Mashariki, hususan sana ni watu wa Kenya na Tanzania. Bwana nipo kama kawaida na dunda bwana, mwendo mdundo super manager, bado naongoza gudumu kama kawa aina aja kubabaisha mzee bwana sana tu wazee. Oui, je sais plusieurs langues, je peux parler plusieurs langues, je sais en français aussi. Mais en ce moment, je ne suis pas en France, je suis rwandais. Et je ne suis pas capable de parler comme le France. Mais je peux essayer, je peux débrouiller n'importe où, dans un pays ou bien dans les pays où on parle cette langue, comme au Cameroun, comme au Togo, même en France, je peux vivre là-bas, pas de problème, sans obstacle. Oui, n'est-ce pas? Oui, je peux parler anglais aussi. Okay. No, I speak English, I can speak English, right, no problem. I'm a bilingual, not bilingual, I'm trilingual, I can speak even more than 3 languages. You know, I was born in Rizzo, sometimes just miss some shambles and jumbles. When I say shambles and jumbles, I mean a lot of problems, you know. Other people just who know race English, they can't understand what I'm saying. You know what I'm saying? Yeah. You know what I'm saying? Uruganda utegera nyo mwana nzara ugamaze ndi wakabi nawe kimanyi. Zeda toba nyo gayi natoba muganda wange bwana ko nako abampagira mwena nze manyi mwana munda bande nabandabira wano mu Kigali nabandabira Kampala wona wo muri mwana nze manyi mumpagira nzasinga bad boy super wakabi. Ari kuvuga gute? Nelly ndimo kuvuga Nelly ndimo kuvuga rero bareke guca amazi akazi kawe kubera yuko ijambo uyu munsi nagira ngo nanakubwire ni ijambo hari ijambo mukuru w'igihugu yavuze abwira abanyeshuri, aravuga ngo wiga ariko ngo wige ngo utekereza ngo ndiga ngo ariko ngamije iki bizangeza kuki uze kurireba si muvurire ku sinzi yarivuze ariko ndaza kuri ariko uze kurireba birimo abwira abanyeshuri wige ugamije iki mu masomo yawe, uriga ugamije iki bizakugeza kuki, apana kwiga fa with no purpose. Live life with a purpose. Rero bareke guca amazi akazi dukora mu kubahe kubera yuko jewe ureba hangaha jewe urandeba nubwo ubona nasakaye mu mujyi hose ndi umusitari ariko ntushobora kwemera ko nigeze gufata isigiri muri Kampala nkambara taburiye nkajya ncoma gutya nkubita. Ye navukiye mu muryango data afite inka nyinshi cyane ariko urabananira urumva none mba roast boy mva mu rugo daddy mama yapfuye mfite umwana muto mfite imyaka 7, so urumva haje kuba ikibazo cyuko tuburya umwana iteka wabuze uburere bwa mami ari ikintu gikomeye ababuze. Papa we ni provider, ni protector, abashakisha kugira ngo abana babeho, ariko byanga bikunda burya uburere cyane burya bw'umwana kugira ngo akure ahanini burya ni mama butanga. So nagize icyo kibazo burya rero umuntu arivukira nige mwana w'imfura mu bana 6 ndashoyinga bad boy urumva ndagenda mfata ibimasa bya data 15 bipakira tabizi mbikura mu nkaze njya kubirira Kampala Uganda. Bimaze gushira mbona ntasubira kwa papa urumva urumva kubwo rede namaze kuba ruharwa niko nabyita ubundi amafaranga amaze gushira amaje kuzirya ariko nebubu ahari numusitararazwi aritunze kandi wabona afite abandi banafasha sure. So rero ibi ni ibintu bikomeye ni benshi arabo mfasha ubundi ndi n'umu agent ntwara abakinnyi b'umupira w'amaguru harabona afashije bakomeye. Hari nk'umukinnyi wenda sinzi ko iby'umupira byumva, hari nk'abakinnyi byumva bitwa ngo ni ba Kagere Medi yahinduye ubuzima kubera jewe kuko ntago yari yarigeze amafaranga mu buzima bwe menshi, yubatse inzu Kigali kubera jewe. So naho yaba ari hose n'umutima ni yabyibuta aravuga ati ubuzima mbukesha super manager, abukesha Imana cyane yo yanzanye nanjye sinakwirata, ariko nanjye Imana yarankoresheje, ariko nanjye nkora kigabo. Buriya biba byiza ushyigikiye umuntu ariko nawe akabashoboye, ariko uzi gushyigikira imbwa wicwa n'agahinda. You get what I'm saying? Nk'ubu ntago nirata cyangwa se ngo mvuganga umva
iyo Imana igize ikintu guha nawe ukagira icyo utanga iyo utanze uhabwa byinshi kurushaho mbega muri duke ufite ukakugabana n'abandi hari igihe utanga bikagushirana reka nkubwire ari ibintu ushaka gutanga ngo ejo mu gitondo bigaruke ariko isaha n'isaha ubu uzakira nyine inyungu yabyo utanga mubwira uti niba wemera Imana muri Bibiliya mu migani haranditse mu migani ngo uguriza ngo uha umukene abagurije Uwiteka cyane uha umukene abagurije Uwiteka akazoma n'ijye bajya fata umwanya bagasoma Bibiliya none se urumva atabizi kandi nyifitemo hariya mu modoka ngenda na Bible rafiki yangu abantu basome Bibiliya genda uyizanye wifite reka yizane noneho nze mbone supermanager azatubwirize icyo uko byagenda kose kandi wabona yifite supermanager nta mukino ajya agira niko dore yaragiye dusigaye tuganira gato wambwiye agacupa kanye wanyemereye urakama cyangwa ahubwo se bagakuzanira cyangwa oya iminsi ndimo nigisiwe ntabwo ndimo kunywa inzoga muri iyi minsi weze sese dukorana anga tuzakanywa rwose nugira mbore ubwiye supermanager aje wiyumvishe gute ukibona ko nayo nese numva ubwoba numvaga agiye kutambwira ati ntaka gakobwa kaje hano gukorera waruzi gagiye gute ahubwo ni kumamagariye mvuga ati mana ngiye gusebera kuri televiziyo mana ngiye we hageze ubona rakishimye shana umuntu mwiza araganira agira inama uramutse uri umuntu nyine ufite ushaka inama nk'ubu ibi nabavuze hano ni inama ibikomeye byumva hari benshi babyumva bakumva ko ari ugutwika oya ntago ari ugutwika siko Bible yizanye bana oya wenda bakubivuga ukagira ngo mba nkubeshye je ntabwo nagenda ijambo ry'Imana risize inyuma ndashaka dusomere muri ya migani kandi wari utubwiye imigani itonda yamuneka ntuyicurike abanyicu aga mwana de twe tuba turi abantu basobanutse bakurikira ijambo ry'Imana rafiki twagize twe ntago twigisha warumwe ni mu migani kangahe rya jambo twebwe turigisha kuko Imana yaradufashije tuzi gusoma no kwandika turasoma twe twigerera ku Mana ntago dusaba umuntu ngo adusabire bya bintu umuntu avuga ngo kandi ubure hari abantu bari buze kubona Bible batangiye vuba bati supermanager noneho ahuye n'umukobwa none azanye Bible agiye kumwigisha mu 200 itonda ariko se itonda mukwereke naho ntuza tonda mani oni migani kangahe tonda haraho mba naraciye umunani urabona ubukire n'icyubahiro biri iwanjye kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo urabirebera ijambo iri jambo urareba iri jambo niryo ngeneye uyu munsi abantu badukurikira ubukire n'icyubahiro ni ukuvuga ngo niba ushaka gukira gana Imana icyubahiro niba ugishaka ubaho Uwiteka n'ubugingo urumva ubukire n'icyubahiro biri iwanjye kandi n'ubutunzi wabyumvise n'ubutunzi buhoraho ni ukuvuga ngo wowe niba ushaka kugira ngo ubeho ubundi umuntu ku isi ashaka ibintu bitatu no mu ijuru ubu twiye ku isi buriya n'ujya usenga jya usaba Imana ubukire uyisaba ubugingo uyisabe n'ubutunzi kuko ku isi urumva turasaba kugira ngo ugire imibereho myiza ariko imibereho myiza nayo itarimo kaje cyangwa itarimo umwana urumva ubuzima butarimo amafaranga bari ikintu cyo kwirana no kubeshya ubuzima butarimo wa niyo mpamvu n'Imana ikubwira ngo uwikunze na ba Salomo ko bwatumye njya gukora na ba Salomo na ba Dawudi bose bari batunze ibintu ariko bakubaho Uwiteka kandi iyi Imana yubashye nayo mwese ko turi abana iyo uri umwana ukabona uyigandukiye koko yewe rero wabibonye ko Bible mbanyikurikira ugomba kubaha Imana ikaguha ubukire ku isi n'ubuzima noneho wanamuka igikoko twese uko turaha tuzagira iherezo ryacu ku isi ariko ikazaguha n'ubugingo rero bivuga ni cyagiye twaba twagiye kuko me I believe in God ari icyubahiro n'amafaranga wahitamo iki ntago urakoze cyane ari icyubahiro buretse nkubwire mbajije ikibazo cyiza reka nkubwire ari icyubahiro n'amafaranga buriya rero iyo wamaze kubahwa byanga bikunda n'amafaranga urayabona byanga bikunda urayabona ahubwo njye natekereza ko wamajije kugira ibifaranga icyubahiro urakibona super umuntu ufite amafaranga uziko nje hano bakamubwira bati kare umuze kandi ari umusore none se reka ngusubize noneho uyu munsi n'abantu banabyumva babyumvishije n'abantu banabyumva nagira ngo abantu bamenye icyubahiro n'amafaranga bitandukaniye
ibyemezo bifatwa ku isi yose bakavuga n'urugero ngo ministeri cyangwa se bakavuga ngo icyorezo oya bakavuga ngo icyorezo cya corona cyahagaritswe cyangwa se bavuze ko gigomba gukingirwa mu gihugu runaka minisitiri w'icyo gihugu ni ubitangaza ariko hari abanyemari cyangwa hari abakire benshi bamurusha amafaranga ariko we yavuze barayoboka ariko bo ntibavuga ngo wayoboke none reka nkwereke abakire benshi ku isi uzi ko aribo bafata ibyemezo aho gatari batangaza. Urakoze cyane. None se ubwo ariko bari inyuma ya kapeti. None se ubwo ngiye kukubwira jewe nona izina ryanjye rirazwe uremera ko haraho nakwinjira umukire bakamusubiza inyuma bakamubwira batoye genda busubiye inyuma let me give example femme jyana n'icyubahiro rega ndaguha urugero none hanga Diamond muri Tanzania hari abantu bamuzi baza Nelly Diamond n'umuzi cyane Minisitiri w'Intebe wa Tanzania uramuzi aha urakoze cyane iyo umaze kuba umustar rero kandi Minisitiri w'Intebe niwe ufite amafaranga menshi kurusha Diamond oya arubashywe ariko Diamond uyu munsi wa none Diamond warubashywe itonde Minisitiri w'Intebe tugende buhoro buhoro Tanzania ari musaje hano muri Rwanda na Diamond akaza ninde muntu bakakira cyane umuntu bakwakira cyane yaje mu buryo bwa diplomate ni Minisitiri w'Intebe ariko ufite akamaro none se ndashaka kukubaza hano hajya hari ibintu bikomeye urugero nka Youth Connect iherutse kuba igihugu kigeze gitumira minisitiri wari wese cyangwa gitumira umustar kugira ngo ibyo bintu birebwe binakurikirwa umustar wibashye kurusha minisitiri rafiki yangu we VP kuzi kutabizi ubu se jewe ndi inspiration of the youth muri Africa hose none se ngiye kukubaza nona wowe nona hanga nona tuvugishwe imbere y'Imana minisitiri wanyu n'amahanga wa Uganda uramuzi none se muri Uganda none hanga umuntu ushobora kumaza super manager uramuzi ati ndamuzi ukavuga ati minisitiri wa runaka cyane umustar n'undi rwego rafiki yangu ibyo simbiratanye cyane ariko star burya bayarahawe ibintu iyo uri star we Imana none hari igihe gufasha kugira amafaranga kukanubaho ntuzagereranye ro star n'undi muntu ari wese buretse ko umuntu wese agira sector ye ariko burya icyubahiro iyo wamaze kukigira amafaranga arizana none se ubu ngubu ugiye ko nabanje gushaka izina kuryubaka none kontra zikaba zisigaye zizana muvu uri umugabo ntago twari turi ahantu ejo bundi mukira amamagara ambwira ati kuwa gatatu tuzahure dusinye kontra hari kontra ngiye gusinya kuwa gatatu saa 5 kuwa gatatu avuga ati muri shi ati femme rwose n'amafaranga ati femme rero buriya femme ikimara abantu babimenye bari abanyakubaha nabo turabubaha mu byubahiro byabo ndetse no mpamvu baba bafitiye akamaro igihugu cyangwa sisi ariko burya umuntu ugize femme burya n'urundi rwego bro none se wowe naguhaye urugero hajya haba ahangaho ujye ubona bakavuga ngo wena ngo habereye inama izi nizi batari kwazaza umuhanzi hazaza umukinnyi runaka azaba ari muri ibyo bintu kugira ngo ishiduki rebe ngo bya bintu none se iyo n'urugero iyo bavuga ngo David Luiz visit Rwanda yamuzanye RDB Rwanda ntuza I mean Baramos nabandi bose bakavuga ngo RDB yagiye kuri ya deal yo kuvuga ngo muze musuri igihugu cyacu nuvuga ngo abantu miliyoni zirenga 5 zikurikira Sadio Ramos zikurikira David Luiz zirahita zimenya u Rwanda urabyumva mubwiye no kuvuga ngo twebwe ubwo dukoze deal ikomeye cyane ku buryo wa muntu bakurikirwa n'abantu bari muri Australia umugabane wose bari mu Burayi bose barahita bamenya iki ahita bamenya u Rwanda ubukerarugendo bw'u Rwanda exactly nuvuga ngo RDB ubwo koze iki umuti ikoze deal turimo tugana ku musozo super ndashaka kugira ngo tubane tugarike ku kintu cyo wari wabanje kumbwira umbwira uti ubwo rero amusore gato ubwo rero wemeye ko umustari waba afite icyubahiro ariko akagira n'amafaranga femme yo n'urundi rwego tuzabifatira umwanya wabyo tubikoreho deba kuko n'abantu batwumva baraza gukora deba kuko buriya ntuzavuge ngo none se reka urakoze higeze kuba intambara muri Cote d'Ivoire icyo gihe inyeshyamba zari ziyobowe n'uwo bitaga General Gay General Gay I think yes noneho Drogba asaba kujya gusura igihugu intambara barayihagarika huza inyeshyamba n'ingabo za leta intambara irarangira intambara irahagaze nuko yarangiye byarabaye rwose Drogba Drogba we yarimanukiye afata inyeshyamba muri Burkina Faso umva Drogba afashe inyeshyamba
zarijo ya ni gay ni Traore ramuzi wo muri Burkina Faso ndamuzi nawe yafashe igihugu yari kapiteni w'ikipe y'igihugu naramubonye uramurara namu ariko icyo nshaka kukubwira urumva ukuntu femirenze reba iriya ni tekereza ingabo icyo gihe zararwanaga bafite Robert aba Robert muri Cote d'Ivoire Drogo baramanuka arabahuza ahuza inyeshyamba n'igisirikare cya leta arababwira ati intambara irangire okay yes ubwo rero narindaza kukubwira wari wambwiye ngo icyubahiro haryo wambajije ngo icyubahiro n'ubukire icyubahiro n'amafaranga ni ukuvuga ngo Drogo hari abaherwe bo muri Cote d'Ivoire bamurusha amafaranga tutanazi ariko we arayafiteye ariko afite n'icyubahiro cyuko ari fema ashobora gukorekitinga abantu benshi bakumva message cyangwa bakamukurikira you get what I'm saying yeah okay mbaza ikibazo rugiye kumbaza ikibazo cyane naringiye gusorezaho ngira ngo tunagane ku musozo naringiye kubaza ngo kubera iki akenshi na kenshi iyo dufasha abana tukabohereza hanze y'igihugu bakajya kwigayo akenshi kubera iki tubona bagaruka baramajije kwangirika maximum y'abana benshi bagenda ko bagaruka ubona baramajije kwangirika biterwa n'iki wowe nabiterwa abana bajya kwiga hanze nibyo cyo ni ikibazo nigeze kubona n'ejo bundi kuri televiziyo yo muri Kenya umubyeyi yakibaza ati tumara gutera imbere cyangwa tumara kugira uko tugererwa tugashaka abana bacu kubigisha ama university meza Amerika Burayi ariko abana benshi ntabwo ari bose abenshi bagaruka barabaye amapanti batacyumvira n'ababyeyi batazi n'akamaro k'igihugu batazi nta nicyo nabo bwabo bakwimarira akenshi navuga ko ni freedom nyinshi iba hariya freedom nyinshi bahariya rero nayo rimwe na rimwe urabona note mu Rwanda muri Afrika turacyagira cya kintu cyiki cyo guhana umwana hariya rero nta guhana bibayo none se umwana wamukora telefone polisi ngo ufate umwana arasubiza nyina na se ntawe wabonye hambere habiyeze gucaho umwana tuka umubyeyi we bamwerekana ku ma YouTube ngo dore ko umwana yatuta ababyeyi be ntago wabibonye kana gato cyane rwose ntago wabibonye umwana tuka umubyeyi ngo maza faka ngwi umubyeyi ngo fuck ibintu byose ari akana gato kubera iki hariya haba freedom noneho amafaranga y'ababyeyi ntibarebe kure agasanga ya primary education ya education ibura ya mbere ya primary cyangwa secondary kugira ngo azajye hari amaze gukura afite na maturité azi no kubaha icyo ari cyo umwana akamusunika akiri muto ngo agiye gushaka iki ngo ubwenge cyangwa agiye gushaka urashonje baguye icyo kurya urumva yo understand me none icyo nagira ngo nkubwire rero freedom nyinshi bahariya buriya too much of everything always is bad no kuvuga ngo freedom iba hariya muri biriya bihugu nyinshi niyo yonona bari abana je nagwaye urugero ni umuntu uzi ari hano mu Rwanda n'ababyeyi bafite abana babiri babyaye abana babiri conclusion ni kari freedom ibitera freedom babonayo freedom itagira gikurikiranwa no kubohereza inama nabagira kubohereza bakiri bato babyihorere bajye bareka abanze bige nibura barangize nibura agere nko muri secondaire wenda nko mu wa 4 umwana bamaze kumenya kumvira bamaze kumenya akamaro k'igihugu ku buryo wanamwohereza hariya akagira icyo azigezaho ariko umwana ya fine bariya naba centro nabo babashye nego urumva nuko rero icyo nagira ngo nkubwire nuko ibyo byose biterwa na freedom nyinshi itagira gikurikirana rero inama watanga televiziyo yawe ya GS Media abanyarwanda bayikurikiye nagira ngo mbabwire ngo kugira amafaranga ni byiza ariko amafaranga turi buryo tuyakoreshamo amafaranga yawe ubwawe atazakwiyicira atazica umuryango wawe atazatuma abana bawe baba bapumbavu kandi amafaranga yawe ari abinaje yes ni super manager ngo twari twishare hanga kuri hotel Tech super ndabizi neza give me 5 nigendere tugende uje ku midiri wambwiye wampamagariye ngiye kwa diri ndakwemereye midiri wampamagariye ubutumwa dutanze ababyeyi bamenye gukoresha amafaranga ne Nelly ntabwo gihari uramindutse ntabwo gihari bro reka ngende super ngira ngo ko nari mbwira abantu bose umuntu wese ari wakora subscribe hanga kuri GJC Media agomba gukandaho ni kuri hotel Tech twari twicariye hangaha natwe turimo tuganirira na Nelly super manager turamuhamagara tujoininga umuntu wese washaka kuhagera yagera tugende umidiri y'amafaranga wambwiye tugende reka tubashimire abantu bose baje gukanda subscribe n'utayi wambwiye ko ari contrat wambwiye ko ari contrat yindi nshya umamagariye tugende super nakuyo microphone kwaso